Atsinze wenyine, ahagaze nk'uko Romari yabivugaga, free header wenyine ku burangare bukomeye cyane bwa Yunusu ndetse n'uwitwa Prince, atsinda igitego cya mbere. Akaba ari umusore Charles Ball washidikanyijweho cyane mu mukino w'igicuti, ariko akaba acimaka kuri uyu mukino. Ntekereza ko abakunzi ba Rayon Sport bataza kongera kugira impungenge cyane kuri uyu mugabo, ubona ko ari umukinnyi w'umuhanga, reflex zihuse cyane, uburyo arebye Pavan Nzira ko yari yataye deuxième poteau, aba yari yataye ku mupira, bigaragaza ko ari umukinnyi w'umuhanga. Rayon Sport igitego cya mbere, APR Football Club ubusa. Umukino ukomeye cyane, umukino w'amateka. 10,000,000 nini uzitwara, uza kwegukana igikombe. Romario cyazanywe n'umulegend w'ikipe ya APR, akaba ari Mugiraneza Jean Baptiste Migi. Yes, ni Migi wazanye kiriya gikombe. Ni agaciro bamuhaye kuko ni umuntu wakiniye APR, akinira ekipe nationale igihe kinini cyane. Navugaga ko murebye igitego uburyo cyinjiyemo hariya harimo Wow! Bo, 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 bo. What a miss! Bamwita Apamo Abemol. Ariko urebe, ni amakosa akomeye d'abord ya Boneri, akabaho nanone concentration nkeya kuri ya Pamu, kuko iriya ballon yagomba kuyitera adepoza avec intérieur du pied, akantu gato kudepoza, nta kindi. Apam akaba atengushye abakunzi b'ikipe ya APR. Mu by'ukuri nta muntu urata igitego nk'iki ngiki ku mukino nk'uyu nguyu. Yagomba kudepoza buhoro rwose yitonze, ibyo bita.